Urakoze nitwa Claire Tuyishime maze amezi abiri niga umunyeshuri wa BTC niga filmmaking. Filmmaking igihe maze niga nize kamera ku buryo nshobora gukamera neza nta makosa nshizemo kandi mbona ko bizagira icyo bimfasha no mu buzima bwanjye buri imbere nimara no kurangiza kwiga. Icyo nashishikariza abagenzi banjye cyane cyane b'abakobwa ni ukuza tugafatanya tukiga, numva ko nifuza ko haza n'abandi bakobwa benshi tugafatanya kandi turabishoboye. Murakoze.